nukuvuga ngo impamvu yayerekanye ukwiri ntabwo yakwerekana igitsina ntabwo kuri live byemewe siko bimeze none bikomeje kugaragara ko ya mpano nawe ayisakari inyarugenge cyagoranye ubwo ya mpano bisatse kuvuga yuko ya mpano agarutse gufungisha abandi ntabwo yanyuzwe abantu bafunzwe azira video ya mpano ubwe yafashe n'umuryango we bakayishira hehe kuri social media none ko igihamya cyagarutse kivuga ngo ya mpano iyi video noneho ni wowe uyigize ute uyisakaje abadukunda dusoje abarundi dusoje abanyarwanda n'abandi bose bumva ikinyarwanda twongeye kugarukana wa musore bita Bitari TV show turakwakiriye kuri Trend 250 twizere ko umwaka wakuryoheye nawe ngewe meze neza kansuhuza abantu mwese cyane cyane abahari hakurya mu gihugu cy'Ubugande nabonye abantu benshi cyane mbabwira ngo mbaramusizanyo mwe namuduhuririza wano kuri Trend 250 mbagamba ngo katonda yebare kandi umwaka wamwe ubere nkamupyagare kakati orunaku rwa rero nganzize kubagamba ebintu ngabirungi awe wamwe Uganda mbagamba ngo tugenda kujyako era tunabacyarira kandi mbagamba ngo mwe n'abasajja muri no kunyiga subscribe wano kuri Trend 250 ne muraba ebintu byafe bye dukoraho era ngabinyumira era nabarabako ngira nga mu comments mwayandikamu era mwe mbagamba tugenda kubera nga wano paka n'abanyarwanda babwira ngo umwaka mushya uzababera umugisha kandi abo 2025 uwo bitabereye neza uyu mwaka turabizi ko ari uburyohe turagarutse rero ubushize wakoze ikiganiro uvuga kuri video ya mpano ya mbere uvuga n'abafunze none uyu ngubu ko mbona ibintu byabaye isosi kagwa minshi hano inyarugenge noneho ngo birakaze ya mpano yari yagiye kurega nukuvuga ngo tukiraho mu gihe gishize video ya mpano uwitwa Pazo Man ndetse abantu baheze muri gereza kubera video ya mpano harimo Pazo hakabamo Jihad hakabamo n'umukozi wakoranaga na Jihad harimo abantu bane kuko muri batanu bafunzwe hatashumwe gusa nukuvuga ngo ya mpano igihe cyageze amaze gufungisha bariya mu gihe bakiri mu rukiko ya mpano itafata rutemikirere yigira mu Iburaya ya mpano se twamenye igihe yagarukiye gusa ejo bundi hari igitaramo cyabaye icyumba cya hip hop ya mpano twagiye kumva tunarungurwa tubona amafoto ye ngo yaje ndi twabiye agaciro ariko ejo bundi kuwa mbere nibwo ya mpano ngo yahamagaye umuntu ngabereka indi video ya kabiri none ya mpano nta muntu wayisohoye niwe wihamagariye abantu babahanze kubahereza ngo kuri video gucya bitari bubanyure ngwe ubundi nuko yabonye yuko video kuyererekanwa biba bisaba ibintu bya danje bigasaba abantu bashobora kuba bamufasha kuba bayisakaza kandi ya mpano nta muntu wari ushobora kugira ute kumufasha kuyisakaza kuko niyambeye aho yayitanze abasigaye abafunzwe tuzi ibyo barimo gukorerwa naho bari none ya mpano we yabonye ibyo bidahagije abona nta bantu baramufasha araza hamagara abantu video call bajya live none munyarwanda kazi none umukobwa ngaho bari muri hoteli yano mu mujyi wa Kigali tutavuze umukobwa yarari mu cyumba yamara yicaye ku buriri umukobwa ari kwambara ari kwisiga amavuta abahamagaye umuntu umwe video call afata kamera yerekeza hehe ku mukobwa yerekeje ku mukobwa abariya screen shot nabo urabazi ntabwo turya imboga ntabwo tugira ute abafata screen recorder bara recordinga video bigiye hanze ubwo ninde wayishize hanze yambano wahamagaye live akerekana video tukaza hano tukibaza ngo esirangegera ngo nje byanandakaje man
yuko hariya muri gereza ni ahantu hatari heza, ni ahantu utakwifuriza mugenzi wawe, ariko ya mpano yafashe abantu bagera muri 4 akabafungisha ku bintu aziho, ku bintu nawe yakoze ashaka, ku bintu yakoze n'umugore we n'umuryango we, bakabikora bakabihereza abantu. Urumva none akabirinduka akaza agafata video umwana w'umukobwa uri kwisiga, nta muntu umubwiye ngo ati ngiyi video, noneho kuri ubu ngubu azajya kuregana, azajya kwirega he muri ribu ko yatanze video. Ukuvuga ngo nari nzi ko buriya video bavuga yongeye gufata yari ari kubinoza n'undi muntu, yari amaze kubinoza, amaze gusambana, ariko umukobwa yambaye nguko yagize ute yakavutse, ndetse na ya mpano nawe yari yambaye nguko yari yagize ute yakavutse. Uwo muntu amuhamagaye video call, umukobwa yari ari mu nkuni ngakuriya, afata telefone gutya arayibirindura, umukobwa atazi ko bari kugira ute, ko bari kumufata video. Umukobwa we ntabyo yarazi. Wa wundi wamuhamagaye uri hanze abafashe video no kwa Godfather hahandi bibera ira space yayise kasa mutwe. Ya mano ngo yagiye amagara Godfather ajya kuri live. Godfather nawe yabonye ibintu biri kuvuga kuriya, amaze yabishakira iki gihamya. Baya video barayimwohereze, asigaye baravuga ati se iyi ni AI ndikodesha lodge hehe cyangwa icyumba hano mu mujyi wa Kigali, nta hantu kandi nibirangandego bigize ute biri muri iyo video biragaragara. Godfather ikintu yahise akora live kuri TikTok ziwe igitaraganya. Urabyumva? Amaze gukora live ye kuri TikTok igitaraganya, ya mana itabimenya, aragenda yaka request, banga kumuzamura, baze kumuzamura kuko nta kintu kizima yaragiye kuvuga hariya. Na Godfather yari inshuti ye, ariko yabonye ibintu yakoreye bari abana ba Jihad na bapazomani basaziye hariya, aravuga ati ya mpano ibi bintu ntabwo ari byo, ibintu uri gukora abanyarwanda, uragarutse nanone ufungisha abandi bantu, ntabwo ari byo, singuzamura hano, nta kintu na kimwe ugiye kugira ute ugiye kuvuga. Ya mpano atangira kujya muri comment aravuga ngo ibi bintu nta muntu nge nabibwira, wewe ntabwo nabikubwira, keretse umuntu ufite iki umugore niwe nshobora kuba nabwira impamvu iyi video yafashwe. Wewe ingaragu zose nta busobanuro bwanyu mfite papa. Impamvu atasobanura impamvu yashize iriya video hanze ngo ntabwo yabibwira umuntu udafite umugore. Ibaze none ko yafashe video akavuga ngo ntabwo iyireba abasore, ubwo niko yasize stop. Umuntu wese ariko inyarugenge cyagoranye, ubwo yamana bisatse kuvuga yuko yamana agarutse gufungisha abandi, ntabwo yanyuzwe. Ibyo byose yamana yabikoraga hari abantu bafunzwe bazira video ya yamana, hari abantu bafunzwe bari no kuburana, bari no mu rukiko bazira video ya yampano. Ubwe yafashe n'umuryango we bakayishira hehe kuri social media. Yampano avuga ko atari we wayishakaje, wimubeshyera. Si we wayisakaje, ariko byaturutse muri telefone ye. None ko igihamya cyagarutse kivuga ngo yampano iyi video noneho ni wowe uyigize ute uyisakaje. Ese ko ribu ivuga yuko kwifata video bitagize icyaha, uyisakaje ariwo bigize icyaha, ubwo yampano wayifashe akanayisakaza bimeze gute? Ribu ndagira nanjye munsobanura ko kabazo. Iyo video nta muntu urayibonaho, irahari. Godfather yayerekanye. Yerekanye amascreen. Umva nyine erega ibetse ngubwire. Nukuvuga ngo impamvu yayerekanye ukwiri. Impamvu yayerekanye ukwiri ntabwo yakwerekana igitsina, ntabwo kuri live byemewe. Siko imeze? Nawe yafashe iby'ingenzi bishobora kwerekana ko ya video igize ute ihari. None se Godfather niyo ugiye gufata amafoto mu cyumba? Ndiye yakuye muri video ihari.
none se ni gute mbwira ko video idahari kandi amafoto yerekanye screenshot zose zafashwe muri video ni gute idahari? hari abantu bavuze ko ngo nyuma y'iminsi agarukwaho mu itangazamakuru no ku mbuga nkoranyambaga kubera amashusho yagiye hanze ari gutera akabariro n'umukunzi ya mpano ukunda kwita Waboy yongeye kuba igitaramo kubera andi mashusho ari kumwe n'indi nkumi mu cyumba bambaye ubusa. Iyo nkuru iri ku gihe, iyo nkuru iri ku gihe ntabwo iri ku gihe, ntabwo ari ku gihe nayibonye ariko yageze ku ariko n'igihe cyayanditseho n'igihe cyagarutse kimuvugaho ayo ibyo byusomye no mu gihe nimwo biri n'uwaguhaye nawe wabonye iyo nkuru bayikuye ku gihe. Ni gute vuga ko video idahari? Video ntiragaragara ariko hari amashusho yasohotse bari mu cyumba. Video irahari ntabwo irakugeraho, ntabwo irangeraho, ntabwo wenda harabo yagezeho batari kuyerekana bitewe n'ibyabaye kuri bagenzi babo, ariko irahari kuko screenshot zavuye muri video. Ni gute ubwira ko idahari? Irahari ntabwo irangeraho, sindayibona. Screenshot bigaragaza ko ya mpano ari we wari uri kwifata video nanone ko bari kurengana. Noneho urumva ya mpano Florian Uworizagwira we biragaragara yuko video yabifashe umukobwa atabizi kuko yamuturutse inyuma papa. Ukurikije ukuntu Godfather ufite iyo video warayifite warabyemera kayifite ko yayihawe n'umuntu uri hanze mu Bubirigi. Aravuga ngo bitewe n'umutekano wa TikTok yanjye sinayishiraho, ariko screenshot ndajya nzibereka azishiraho. Arangiza kuzishiraho urumva twese tubona ko ya video za screenshot Godfather kutwereka zaturutse muri video Waboy wowe bitayampano video wayifite kandi hari bamwe nawe mu bintu yavuze umva hari bamwe mu mafone y'abantu barangije kuyicakira. None ni gutumbwira ko idahari? we yarabihamagariye abashira kuri live atingiye kubereka nta muntu kwakundi ko kujya kuyirekodinga. Oya, we yahamagaye abantu kuri live ndetse arababwira ngo ngiye kubereka. Umukobwa atazi ibyarimo arimo kwisiga amavuta uko yakabaye wese ajyanayo kamera ngo ngaho mbwira ukuntu video idahari. Nuko ngo ya mpano we ikintu agomba gukora ni ugusaba umwana w'umukobwa imbabazi. Ibyo ntabwo bihagije, kumusako gusaba abanyarwanda bose imbabazi kuko abantu rega bari kuzira ko bashakaje amashusho ya mpano. None bikomeje kugaragara ko ya mpano nawe ayisakariza. None se baravuze ngo kwifata amashusho ntibigize icyaha ariko kuyasakaza. Ndagira ngo ribu ngo umubyeyi wacu mbese ngo ubushinjacyaha cyangwa ubugenzacyaha nibuze bufate ya mpano nawe aryozwe ngibyo bagenzi be barimo kuryozwa. Oya, ntabwo ari kumufata ahubwo ni ukureba barimo bagahera no kuri ya mpano yagaragaje yanakoze. Ariko mbere yo kubigaragaza nibamanze bamufata nawe avuga impamvu yasakaje iriya video, noneho nawe avuge impamvu bibaye sinsubira cyaha. Oya, kubera iki nyine bibaye nanone. Niyo mpamvu ndasaba ribu ikurikirane biriya byaha bariya barimo ba Jihad ndetse n'abagenzi be barimo bafunzwe mu kigo hari amageragere sibyo bari kuzira video ya mpano yakoze sex ari kumwe n'umufasha we cyangwa n'umugore we. Ubu ngubu bikaba bigaragara yuko yafashe indi video atari kumwe n'umugore we. Bigaragara yuko ya mpano niba adafite ikibazo cyo mu mutwe, niba adafite ibibazo byo mu miryango yabo, niba adafite ikibazo runaka yihariye cyangwa akaba ari uburaya bwinshi cyane bwamuteye trauma butuma afata ya no ma video, icyo kibazo abantu batangiye kuzana izi video ku munoza kuvuga ko ya mpano afite izindi video hanze. Uwo bita Dumba nazo dufata ukibazo yewe banamuhamagaye bari kumuvugisha. Nk'ubu ngubu uramutse wumvisha uburyo hano Dumba yavugaga
icyo byose ndavuga ati ya mpano wansize icyaha urambeshe ko njyewe nari inyuma yo gusaka uwo ni Dumba wivugaga yamusize icyashya ngo aramubeshyira ngo yasakaje video ye ariko si Dumba wenyine gusa n'abandi hari n'abandi bo barimo usibye no kubasiga icyashya wenda bashobora kuba banari kwishyura kuba barafashe ayo mashusho ya Yamano bakayasakaza kwemera ko yifashe amashusho ariko akaba ataragize intuza uruhare mu kuyasakaza hanyuma hagahita hasohoka indi video igaragaza noneho we ari live ari kuyisakariza ibyo bishatse kuvuga kuko ari we bihoraho ukibaza nukuba ngo wumve ko yabwiye Dumba ako kantu kutagashizemo wumve ko yabwiye Dumba ko ubu ngubu yarangije kuba umukinnyi wa porno kuki niba afite isoko acururizamo porno ziragurishwa siko bimeze ni filime ngizindi erega porno nubwo ari filime z'urukozasoni ariko kuba zikora zirabinjiriza bashiraho nabemerewe kuzireba zirabinjiriza kuki abari kuzira yuko babonye porno y'amano yakinye yicururiza abandi bakabaheze mageragere y'amano kuki leta itamukurikirana cyangwa se ubugenzacyaha RIB cyangwa ubushinjacyaha ngo bamukurikirane bamubaze se zino porno zawe ufite wemerewe kuzikina kuki uri gufungisha abagenzi bawe kuri porno ze nibajya kumukurikirana bahita yitegera indege agenda ibyo ngibyo rero nibyo bakagombye kwitaho cyane kuko nibavuga ngo agiye kwitegera indege agende n'ejo bundi babonye bagiye kubimushyiraho umushinjacyaha yavuze ngo uwo Yamano nawe uvuga yuko video yayifashe n'umufasha we nawe turamukeneye hano Yamano basanga yigiriye hehe hanze no kugaruka yagarutse ntawe ubizi kandi kugenda twarabimenye ariko mu kugaruka yagarutse kudutama ka video kuki atabikoreye mu Buraya akagaruka kubikorera hano mu Rwanda RIB turabasaba murenganura abo bantu bafunzwe ku bwa Yamano ahubwo mukurikirane Yamano nibe koko munatwemereye ko Yamano mu Rwanda ibintu bitemewe gukina porno nibe Yamano wabyemereye tujye tumuhanikiraka wamuhikiraka none se hano ni ujya wumva ko hariho n'abapfubuzi nawe bajya bamuha icyo kiraka oya ikibazo ubundi ntabwo ari ukubikina cyangwa kubikora ikibazo ni ukubisakaza mu bantu none ko yabisakaje akaba yiyemereye Dumba akina porno ko yarangije kubera umukinnyi wa porno akaba porno ziba zifungishije abantu kuki RIB utareba icyo kibazo bavuga ati wani kuki umuntu yemerewe ari gukina porno mu Rwanda abazireba bakazifungira oya bane birababaje sibyo ariko uzi mugenzi wawe amwifuriza kumara tuvugisha ukuri mugenzi wawe amwifuriza kuguma hari ahantu ni habi Imana icyo bagomba kongera gufata umwanzuro w'ibizaba ko bari abahungu nabo bagomba kureba nyine n'uwo muntu uri kubariga uburyo nyine ari kwitwara kuri ayo mashusho urumva ni ibintu yararenganyijwe bakagaragaza ubwambure bwe hanze nta ruhare yabigizemo kubera ko ubwo yabigizemo uruhare na runini cyane noneho akagaragaza n'undi bigaragara we katabishaka niba yaramuturutse inyuma bivuze ko we nabivuga yuko umugore we bo bari barabyumvikanye bitewe na system kwaje pura yabo none uriya we noneho bamufasha atabishaka bamufasha ari kwisiga amavuta bavuye mu bwo bukozi bw'ibi bwabo baragenda babwereka Yamano amuca inyuma mu kirihumye ahamagara abantu video call arabereka man tujye urumva RIB nayo nabona ababyeyi amategeko ntagarenganya ahubwo ajya gufata umwanzuro azahera ku buryo nyiri kuregwa uvuga ko ari victim yitwaye niba ari proud yo kugaragaza amashusho ye kandi akanayikwirakwiza ni ukuvuga ngo abarimo ku ruhande rw'uko umuntu atekereza bakagombye guhita barekura kuko baba bari kuzira ibi bintu birababaje burya kubona mugenzi wawe aheze hari ahantu ku kintu wakoze ushaka yanafunga umwuga ukawukomeza bro nawe ari wowe
reka ibya ya mpano tubigarukirizaho, turaza gukomeza kubahereza amakuru y'ibyo bya videwo, ariko nyine n'abandi bantu bose mugerageze nyine ababishoboye babashe kuvugira bariya barimo, kuko baba bari kurengana bazira ibya ya mpano kandi abikora ku bushake bwe. Ugira umwaka musha. Ciao ciao. Ciao ciao.